ikibazo cyawe ikibazo mfite ko muri kuvuga ngo umwana ni ibyara ni nabyarwa nta gisa nayo imana ibwiye yesu ngo turebe umuntu ase natwe byari byagenze gute none se ko bibiliya ivuga ngo mbere na mbere habayeho ijambo kandi ijambo yahuranye n'imana kandi mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe kuki muvuga ko yesu atabana n'imana atari umwana w'imana kandi yari akoranaga n'imana icyo kibazo ni cyo mbabaza ahubwo yesu yabanye n'imana akorana n'imana ahubwo yari irumwe ko yari umwana w'imana akomeye kurenza n'intumwa zose imana yabwiye amaraso ngo ntabwo wandeba ngo urebye ntabwo wabaho aravuga ati yayeze mu mugongo ntabwo yigeze abana n'amaso ku maso ariko imana yakoranye na yesu mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe ngo mbere na mbere hose ijambo kandi ijambo yahanye n'imana mu byaremwe byose nta na kimwe none se yesu urumva ko yari arimo make icyo kibazo ntikisubize ntabwo byabaga ariko yesu yabanye n'imana akorana n'imana mu bigisho bose no mu ntumwa zose nta ntumwa yabaye nka yesu ni umwana w'imana yapfuye abantu bose ariko ubundi reka mubaze turi kumwe tuganire muhamedi ko yapfuye hari umuntu yapfuye yesu ko yapfuye abantu akajya ku musaraba muhamedi yarabambwe nawe nk'uko ntuzi yesu yabambwe yesu ko yapfuye akazuka hari ubwo muhamedi yapfuye akazuka igihe ashaka kugira ngo ibingibi by'amadire ni uko ubundi amadire ni meza atuma atari ibintu by'inzererezi atuma idire ryigisha n'abantu ikamuhana umumayiro ibintu byose ariko yesu ni umwana w'imana ndamuhamya kandi nzi yuko yewe yewe nitwa mbaya rido fosi ariko yewe ni ko nitwa ariko rero navuga ngo yewe mbere yahozeho ijambo ijambo yahoranye n'imana mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe none se yesu mba atabanye n'imana mbese ko muvuga ngo imana ngo ni ibyari na bya rwanda ubu kubera iki munsi urusobe yari ari bibiri ibifunze ku mahano ndabona urashyushye cyane si byo mumuye amashyi sasa agitsa noneho maneno yako yote amagambo yawe yose unengiye mu kifo cya yesu winjiye mu rupfu rwa yesu yesu mutatu wa mungu winjiye muri yesu n'umwana w'imana yesu aritumika na mungu yesu yatumiwe gukoranaga n'imana bahati amahirwe tugize unakuja kumaliza kuyibona moja moja amahirwe tugize utangiye yosoreje muri yohana rimwe rimwe ndiyo tunakuja kukwemewa kidogo ahangaha niho twaje kugusobanukirwa neza sababu wowe ariko wowe unazungumuza kimvangi uri kuyani umugore yatetse inyama ibirayi ibitoki ubunyobwa byose arapangapanga hata tugusomeye andiko unasema hata tugusomeye inyandiko watewe yohana moja moja yohana lakini mimi nataka hata ariko nanjye ndashaka wakati ulikuwa unasema igihe wowe wavugaga mimi nimenyamaza we yatuje araceceka na mimi hivi nawe no ahangaha na wewe nyamaza navuga yobu 33:32 yoho yoho igice cyawe cya 33 ku murongo wawo wa 32 yego atege amatwi yumve yego niba ufite icyo kuvuga yego usubize wamaze kuvuga vuga kuko nifuza kugutsinkeshereza kabisa niba ari ntacyo ubungubu warangije untegere amatwi ntega amatwi uceceke nanjye nkwigisha ubwenge yohana igice cyawe cya mbere umurongo wa mbere kurikira neza haranditse agira ati yego mbere na mbere hariho jambo yego jambo yahoranye n'imana yego kandi uwa jambo yari imana yego uwa yahoranye n'imana mbere na mbere yego ibintu byose ni we wabiremye yego ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe amina sasa ati defonse iyo andiko wanasoma pale ati iyo andiko wamaze gusoma muri bibiliya urisikia
majina Yesu wumvise amazina Yesu arimo jambo ari izina Yesu ni bondi ni muti ni mu kigiriki ubugoni ishaba ni mu kigiriki ni mu kigiriki ni mu kigiriki malaika malaika wa Mungu malaika wa Imana wakati alikuja kwa Maria ijeeza kwa Maria akamwambia Maria akamwambia ati Maria utachukua mimba toroza saminda utazaa mtoto toroza tarumana wanaume umuhungu umuite uzamuite Yesu ndio jina lake izina la Yesu kwa hii andiko kuri nyandiko tulimo kusoma umesikia jina Yesu ubigize umbaba soma mizina Yesu none ko yavuze ngo uzamuite Yesu subuve atari munyandiko yawe munyandiko muri Yohana rimwe rimwe subiramo areka tugasubiremo kugira ngo byumve yego ko karimo kutubwira abantu bose mutega amatwi aratubwira uyu uvugwa hango ni Yesu haleluya amen haleluya Ikindi, ikindi muvandimwe soma mbere na mbere aha mbere na mbere yego hariho jambo nazina Yesu iri hariya jambo yahoranye n'Imana nazina Yesu iri hariya jambo yari Imana nazina Yesu iri hariya yahoranye n'Imana mbere na mbere nazina Yesu iri hariya no byo ose aha ni wowe biremye yego yatamu byaramwe nawe yego na chimwe chitare mwe nawe amina unasikia atulimu jina Yesu umesikia hapo izina Yesu wamaze kujumba muri nyandiko ato haye ndira hadi kujumba jambo ni we Yesu unafuka jambo ni we Yesu ufuka Yesu jambo ni we Yesu na chimwe chitare mwe nawe bela ndazo jambo ni mwingine na pia sana chimestari sawa yabana ndefonse Yesu ndefonse tubaze Yesu niba niwe jambo ndiye Yesu tekeleza na sana atwe ukwai chawi tekeleza ndefonse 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 Yesu tubaze Yesu niba niwe jambo niye nebe bumwita ukijye mubyacu umvije tukubaza turakubaza tumubaze Yesu ka niba niwe jambo mumubaze mumubaze bibiliya basobanu sawa sawa yohana 15 25 yafiri yohana 15 25 ndakale yego turabaze Yesu we yego esu jambo bavuga muzehe yego ngo ni wowe yego jambo ni yawe yego bite Yesu ariko Yesu avuga ati Yesu arasubiza Andiko nasema hivi. Inyarikatu hapo mwanzo palikuwa neno. Mbele na mbele hali wa
amazi akaba lakini kabla ya maji kuwa ariko mbere yuko amazi abaho ni neno la Mwenyezi Mungu ni jambo ry'Imana akasema akavuga miti iwe ibiti nibibeho miti ikawa ibiti bikabaho mwanzo ya kila kitu kuumbiwa buri kintu cyose mbere yuko kiremwa ni neno ya Mungu lianza ni jambo ry'Imana niyo maana Yohana anasema niyo Mungu Yohana anavuga hapo mwanzo hambere na mbere palikuwa neno hariwe jambo ni kweli ni ukuri huyu neno kandi ni jambo alikuwa pamoja na Mungu cyari kumwe na Imana ni kweli ni ukuri jana kabla ya mimi kusimama mbere yuko mfanye mazangambo hagaraga neno yangu amagambo ye ilikuwa pamoja na mimi cyari kumwe nawe ilikuwa ndani yangu cyari muri we ilikuwa mimi cyari amagambo avuga cyari we maneno yangu amagambo ye yanaweza kunifungisha avuze mabe yangu fungisha na inaweza kuniokoa kana mvuza magambo meza ya mrokora neno la mtu ndio yeye ijambo ry'umuntu ni ryowe na ndio maana Yohana anasema ni neno la Yohana yanasema huyu neno nuyu jambo alikuwa Mungu ili jambo ryari Imana sio Yesu na bali Yesu hapana oya na wanamaliza kusema hivi na wanaanza kuongea kwa tatizo na hakuna kitu kiliumbiwa isipokuwa na hii neno ha chini kitare mwenye jambo ry'Imana kila kitu Shari mwenye jambo ry'Imana Zaburi 33:6 Zaburi Soma andiko Zaburi 33:6 Wewe soma tefonse Zaburi Soma 33:6 Yego Eshambo ryoiteka Biki Eshambo ryoiteka Yego Nijyo gyale mwijuru Aha Umuka Yego Umuka rwake Yego Yoware mwinga bazo muri ryo zose Zose Ateranya amazi yo mu nyanja n'ikirundo Mushamboke muganda barundura musozi nime yashize musozi yamo uyu musozi n'abantu bashize ho kigali oya turakuba zibigutaka imana ati navuga ije musitegereza ije musozi uyu musozi ni imana yawe aha yaye yekute ari handitse ngo turarumwe na sana tegereza tegereza ngo turarumwe na sana twe yeye Yeah, come on. Tugendami. Mio nome è Giovanura. Nakubaza umu